Saint Valentin tufata nk'umunsi w'abakundana, umunsi abenshi bizihizaho urukundo muri rusange. Urumva ko rero niba indirimbo atangazimo ubutumwa bw'amahoro n'urukundo kandi urukundo rujyana n'amahoro, njye kubwanye numva ko bifite aho bihuriye kandi ari igikorwa cyiza kugira ngo bategure igitaramo nk'iki ngiki, atange indirimbo ze tuzumve tubinagirana n'umunsi ine w'abakundanye. Ubundi iyo bavuze Saint Valentin cyane cyane urubyiruko rwumva urukundo umuhungu akundana n'umukobwa, nabyo nibyo, ariko icy'ingenzi ni urukundo twe dukundana. Kandi se Kizito Mihigo indirimbo ze zo hafi ya zose usanga ziganjemo ikintu cy'urukundo, nabyo bibiri tubwira ko tugomba gukuza urukundo kuruta uko twewe ubwacu twikunda, ahubwo tugakunda bagenzi bacu. Niyo mpamvu aririmba akavuga ati numa y'urukundo ikomeze ize idusanga twese. Saint Valentin bari umunsi twita ngo wabakundanye rero nta rukundo rutayimo amahoro, nta rukundo rutayimo gusabana imbabazi, nta rukandi rurebye nibyo mu butumwa atanga bwinshi nibyo biba bikubiyemo. Niba ashobora kuririmba indirimbo yo mu bukwe abashakanye bashobora gucuranga mu bukwe bwabo bakumva ubutumwa bwabo, bakumva nyine buzabafasha mu rugendo rwabo rwo gukundana baba batangiye rusumbye aho bari bari kuko babaye umuryango, bishatse kuvuga ngo indirimbo ze ziradufasha. Iwe dukesha amahoro n'urukundo, amahoro ahamye n'urukundo nyarwo, bya bindi Yesu yaje kuduhishurira, bimwe binesha icyago n'urupfu. Imana idukunda ku buryo burenze ubwo tuzi, ubwo tubasha kwiyumvisha, ikadukunda nk'abana bayo, ariko tukazirikana ko kuko twe dufite ububyeyi bw'igice tugerageje n'ububyeyi bw'Imana ku buryo muzi ko dusoma kenshi tuvuga kenshi ko Imana ari yo soko y'ububyeyi. Idukunda rero kurenza uko ababyeyi bacu badukunda, natwe kurenza uko twakunda abana bacu, ku buryo ndetse iturinda n'ikintu cyose cyadutanya nayo igerageza gukora ku buryo igihe ibona tugiye kuba detache kwiyomora gutandukana nayo, ikora uburyo bwose bushoboka tukayigarukira. Hari igihe rero koko Imana ibona byakabije ikabona ayo mafaranga dushaka twese, icyubahiro abantu bakunda n'ibindi byinshi bifite wenda akamaro ariko bidakwiye gufata umwanya w'Imana, iyo ibonye twarabigezeho cyangwa tubishakisha ingufu ariko bikatwibagiza icy'ingenzi, bikatwibagiza umubano wacu na Data, ishobora kwemera tukabihomba. Aho kuguhomba ntaguhombya, ugasubira ku Yesu kugatangira gushya. Urubyiruko rushaka kuzubaka ntabwo ari uguhubuka, ni urukundo rugomba gushingira ku isengesho, bagafata igihe bagakorana urugendo nkurikije ubuhamya bumaze gutangwa, noneho bakazagera ku rukundo nyarwo ngo kubakuriza. Uwiteka yaranzwe n'urukundo kandi nabonye n'indirimbo ze zose zirangwa n'urukundo. Icyo nageza ku bakristu rero n'abandi banyarwanda twese nuko twabana dukundanye, kuko abantu bakundanye bagera kuri byinshi.
aho kugira ngo twimakaze inzangano n'ishyari riba mu bantu tugomba kubana nk'abanyarwanda dukundanye. Nabonye harimo abakangurira no gukunda igihugu cyabo, cyane cyane aho yagaragazaga kubonekerwa kw'ikibeho. Ariko mu byo cyane nabonye byanashimishije, nabonye akunzwe n'urubyiruko cyane. Tereza umwana Yesu gitego cy'abemera Imana. Kizito Mihigo.